Monkeypox mu by'ukuri ni indwara imaze kugariza ibihugu byinshi bitandukanye mu isi, ndetse akenshi bavuga ko ibihugu byo muri Afurika cyane cyane ari byo byamaze kuba byakugarizwa n'iyi ndwara yitwa ubushita bw'inkende cyangwa se monkeypox mu rurimi rw'amahanga. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri amakuru ari hanze aha, amakuru ari kugenda caracara ku mbuga nkoranyambaga, ni uko iyi ndwara yitwa ubushita mu by'ukuri imaze gufata indi ntera, imaze gufata urundi rwego mu bihugu bitandukanye bigize isi. Ariko abahanga mu by'ubuzima bavuga ko akenshi umubare nyamwinshi ibihugu byo muri Afurika ari byo byamaze kuba byakwirakwiramo iyi ndwara y'ubushita. Indwara y'ubushita rwose ni indwara ikomeye cyane, ni indwara yandura kandi ni indwara iri guhitana ubuzima bw'abantu benshi. So ni ukuvuga ngo muri kano kanya ni indwara iri ku rundi rwego, ndetse n'icyorezo katubivuge neza ni icyorezo. Muri kano kanya rero hari amakuru ahari yatanzwe n'umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se muri RBC. RBC ni ikigo gishinzwe ubuzima muri rusange mu gihugu cy'u Rwanda. Uwitwa Dr. Edison Rwagasore niwe umukuru w'ikigo gishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo mu gihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru rero amaze kuba yashirwa hanze avuga ko iyi ndwara ifite ubukana bukaze kandi ko ari indwara igomba kwirindwa muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, bitewe n'uko iri kugenda yandura ku rwego ruri hejuru ndetse iri ku muvuduko uri hejuru cyane. Niyo mpamvu yatangaje avuga ko mu Rwanda dukwiye gukaza ingamba zo kwirinda ino ndwara. Dr. Edison yakomeje avuga ko kuva iki cyorezo cyatangira mu gihugu cy'abaturanyi, ni ukuvuga ngo ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ni ukuvuga ngo iyi ndwara imaze gufata urundi rwego cyangwa se imaze kuba yahitana abantu batari bake muri iki gihugu cy'abaturanyi, ndetse hari n'abantu benshi cyane mu gihugu cya Congo bamaze kuba bakwandura ino ndwara. Byatumye Dr. Edison ashyiraho amwe mu mategeko agomba gukurikizwa kugira ngo habeho kwirinda iyi ndwara y'ubushita. Ni ukuvuga ngo yagaragaje ko iyi ndwara amahirwe menshi ahari ari uko abantu umubare nyamwinshi w'abantu mu Rwanda bashobora guhita abandura iyi ndwara vuba, bitewe n'uko igihugu cy'abaturanyi muri Congo mu by'ukuri imaze kuba yafata urundi rwego. Dr. Edison yatangaje ko mu gihugu cy'u Rwanda hamaze kugaragara abarwayi babiri barimo umugore ufite imyaka 33 ndetse n'umugabo ufite imyaka 34. Mu by'ukuri mu yandi magambo iyi ndwara yamaze kugera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, iyi ndwara y'ubushita yamaze kugaragara mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ndagira ngo mbabwize ukuri, nimwumva neza cyangwa se nimwibuka neza, murasanga na coronavirus. Kugira ngo icyorezo cya coronavirus kigere mu gihugu cy'u Rwanda, ni uko ngo kucyatangiye hatangira hagaragara abantu babiri bagenda umubare uzamuka gake gake, bitewe n'uko abantu babyumvaga bakabinegirija cyangwa se bakumva ko hari ibintu bitabaho. Ariko ni ukuri muri aka kanya amakuru ahari ni uko indwara y'ubushita yamaze kugera mu gihugu cy'u Rwanda, kandi ko aba bantu babonetse mu by'ukuri ari abari basanzwe bakorera ingendo muri iki gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni ukuvuga ngo rero iyi ndwara y'ubushita mu by'ukuri yageze mu gihugu cy'u Rwanda. Niyo mpamvu minisitiri cyangwa se umuyobozi ushinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo mu gihugu cy'u Rwanda muri iri shami rya RBC yashize iri tangazo hanze avuga ko dukwiye gukaza ingamba zo kwirinda iki cyorezo. Ni ukuvuga ngo rero guhera mu mwaka w'ibihumbi 2022 hirya no hino ku isi hagiye hagaragara abantu benshi, ni ukuvuga ngo dufite umubare w'abasaga 100,000 bagaragayeho iyi ndwara, kandi umugabane wa Afurika niwo umaze kugaragaramo abarwayi benshi cyane. Bishatse kuvuga ko rero umugabane wa Afurika ariwo iki cyorezo cyibasiriye cyangwa se umubare nyamwinshi w'abantu bagaragayeho iyi ndwara. Muri izo 100,000 by'abantu tuvuze, umubare nyamwinshi ni w'abantu batuye muri Afurika. Niyo mpamvu ari twe dukwiye gufata iya mbere mu kwirinda iyi ndwara. Ni ukuvuga ngo rero tugarutse kuri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, na kuva uyu mwaka w'ibihumbi 2024 watangira abantu 111 bamaze kugaragaraho iyi ndwara, mu gihe abo yahitanye muri iki gihugu mu by'ukuri ari abantu 445. Ni ukuvuga ngo kuva uyu mwaka w'ibihumbi 2024 watangira
hamaze kugaragara 11,000 z'abantu bagaragaweho n'iyi ndwara yitwa ubushita, mu gihe abo yahitanye bo muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari abantu 445. Mu by'ukuri nimwumva murumva ko iyi ndwara ni indwara ifite imbaraga zidasanzwe, kandi ni indwara iri gufata igahita yica. Niyo mpamvu dukwiye gukaza ingamba, niyo mpamvu dukwiye kwifatira ingamba zo kuyirinda hakiri kare, cyane ko tubimenye nta bantu benshi cyangwa se itarakwirakwiye mu gihugu. Niyo mpamvu buri wese abigira ibye, buri munyarwanda wese ahari abigira ibye, iyi ndwara tuyirinde ndetse tunayirwanye. No kuvuga ngo hari itangazo ryatanzwe na Minisante yatangaje ko buri wese ashobora kuba yakwandura iyi ndwara yitwa monkeypox cyangwa se yitwa ubushita, binyuze mu gukora ku muntu uyirwaye cyangwa se amatembabuzi y'uyirwaye. Kwangu bivyo ni bimwe mu bintu bituma iyi ndwara ikwirakwira mu bantu. Gukoranaho kwangu bitewe nuko muri rusange ntabwo umuntu wese muhuye ntabwo ubuzi ngo arayirwaye cyangwa se ntayirwaye, cyane ko itinda no kugaragara. Nuko ngo gukoranaho ndetse n'amatembabuzi y'uyirwaye, ubwo ni ibyuya, amaraso, n'andi matembabuzi yose cyangwa se n'ibindi bintu byose bishobora guhuza imibiri y'abantu babiri bikaba byanyuramo iyi ndwara. Niyo mpamvu yavuze ko twese tukwiye kuyirinda bitewe n'uko buri wese ashobora kuba yakwandura iyi ndwara binyuze muri ubwo buryo. Hari ugukoranaho, gukorakoranaho ku mubiri cyangwa se gukuramukanya mu biganza. Ibyo biri mu bintu bimwe bishobora gutuma iyi ndwara yitwa ubushita ikwirakwira vuba vuba cyane. Niyo mpamvu dukwiye kubyirinda cyangwa se kubigendamo gake, ndetse n'amatembabuzi yirwaye. Kandi mu by'ukuri nta muntu uzi ngo mugenzi wararwaye, niyo mpamvu dukwiye kwirinda mu by'ukuri. Ni ukuvuga ngo amahirwe yo kwandura iyi ndwara, tuzi ko coronavirus uburyo yanduraga, umuntu wakoraga ku kintu runaka nawe ukagikoraho, icyo gihe iyo ndwara yahitaga igufata cyangwa se wahitaga wandura iyo ndwara. Ariko abahanga mu by'ubuzima bavuze ko amahirwe yo kwandura iyi ndwara ari uko ukoze ku muntu, ari uko ukoze ku kintu umuntu uyirwaye yakozeho, ni make cyane, ntabwo ari menshi cyane ugereranije no gukora ku muntu uyirwaye. Ni ukuvuga ngo gukora ku muntu uyirwaye nibyo bibi cyane kuruta gukora ku byo uyirwaye yakozeho, kubera ko iyi ndwara mu by'ukuri abahanga bavuga ko iyi ndwara mu by'ukuri idapfa kwandura ku muntu ukoze aho urwaye iyi ndwara yakoze. Niyo mpamvu nahisemo gushyiraho itangazo ko icyo dukwiye kwirinda cyane ni ugukoranaho, ndetse no kuba hari uburyo bumwe cyangwa ubundi dushobora kuba twakora ku matembabuzi y'umuntu uyirwaye, cyangwa se amatembabuzi y'umuntu urwaye indwara akaba yatujyaho. Aho ngaho niho iyi ndwara kenshi yandurira yitwa monkeypox cyangwa se ubushita bw'inkende. Ni ukuvuga ngo rero aha ngaha dufite hari abantu bafite amahirwe menshi cyane, bafite mbese nka 90%, amahirwe 90% yo kuba bakwandura iyi ndwara ndetse mu buryo bwihuse. Ni ukuvuga ngo abantu bicuruza cyangwa se bakora umwuga wo kwicuruza, aba bantu bitewe n'uko baba barahura n'abantu bagiye batandukanye baturutse mu mpande zitandukanye, mu by'ukuri aba bantu abahanga mu by'ubuzima bagaragaje ko iyi ndwara mu by'ukuri aba bantu bicuruza ishobora kuba yakwandura ndetse ikanakwirakwira vuba vuba, bitewe n'uko umuntu araza agakoranaho n'umuntu uri kwicuruza, reka tubivuge uko nguko, then akagenda nyuma akaza undi n'undi, urumva ko iyo ndwara igenda ikwirakwira vuba vuba. Niyo mpamvu bavuze ko abantu bicuruza cyangwa se bakora umwuga wo kwicuruza bari mu bantu bashobora gutuma iyi ndwara ikwirakwira vuba vuba, cyangwa se bari mu bantu bashobora kuba bakwandura iyi ndwara mbere kandi byihuse. Abandi nanone ni abantu baryama n'abahuje ibitsina. Sinzi impamvu babivuze ko abantu baryama n'abahuje ibitsina cyangwa se abatinganyi iyi ndwara nabo ishobora kuba yakwandura vuba vuba, ishobora kuba yakwirakwira muri bo vuba vuba, bitewe n'uburyo babikoramo cyangwa se bitewe n'uburyo bahura. Abandi kandi ni abantu bakora kwa muganga, murabyumva bitewe n'uko baba barahura akenshi barahura n'abantu bagiye batandukanye. Ushobora guhura n'umuntu uje kwivuza
akaba aje kwivuza umutwe, akaba aje kwivuza inkorora, akaba aje kwivuza ibiki n'ibiki byibura, azi ko ari indwara zisanzwe kandi mu by'ukuri yamaze kwandura cyangwa se yamaze gufatwa n'indwara y'ubushita. Niyo mpamvu abantu bakora kwa muganga nabo bakwiye gukaza ingamba zo kwirinda, ndetse bakaba ari nabo bantu bafata iya mbere mu kwirinda iyi ndwara yitwa ubushita. Ndetse hari n'abantu bakunda gukora ingendo zitandukanye, cyane cyane nk'abantu bakorera ingendo mu gihugu cya Congo cyangwa se muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kiriya gihugu twasanze ari cyo gihugu kirimo umubare nyamwinshi cyangwa se n'abantu bagaragaye mu Rwanda twasanze ariyo bakomoye cyangwa se baturukanye iki cyorezo. Niyo mpamvu aba bantu bakora izi ngendo zo kwambukiranya ibihugu, cyane cyane bava mu Rwanda bajya hanze mu gihugu cyo muri Congo, ndetse bakongera bakagaruka. Izo muvoma nizo zishobora kuba zakwirakwiza iyi ndwara y'ubushita mu buryo bwihuse, kuko iyo ugeze hakurya hariya muri Congo ntabwo ubuzi ngo wahuye na bande, ntabwo ubuzi ngo mwahuye arayirwaye cyangwa ntayirwaye. Ubwo iyo ugarutse mu Rwanda rero nibwo iyi ndwara uba uyituzaniye cyangwa se nibwo iyi kabutindi uba ugiye kuyikwirakwiza muri twe. Niyo mpamvu abantu bakwiye kwirinda cyangwa se mu gihe bajya muri kiriya gihugu bakwiye kugenda bashishoza cyangwa se bakagenda birinze bihagije ku buryo badashobora kuba bazana iyi ndwara mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo umuntu wagaragayeho ibimenyetso turaza kuvuga ibimenyetso by'iyi ndwara, ariko Minisante mu by'ukuri yagaragaje ko yatangaje ko umuntu wagaragayeho ibimenyetso akwiye kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo abe yakorerwa isuzuma cyangwa se kugira ngo adakomeza kuba yakwirakwiza iyi ndwara muri rusange. Ni ukuvuga ngo akwiye kwihutira kugera kwa muganga kugira ngo barebe koko ko iyi ndwara ashobora kuba ayirwaye cyangwa se ashobora kuba atayirwaye, mu buryo kugira ngo bamenye uko tugomba kwirinda iki cyorezo, kuko ni icyorezo kibi cyane, ni icyorezo cyica kandi cyandura vuba. Ni ukuvuga ngo mu gihugu cy'abaturanyi ahangaha kujya muri Congo mu minsi itari myinshi, mu minsi itarambiranye, ni ukuvuga ngo imaze guhitana ubuzima bw'abantu bagera ku 8 mu minsi ishize rwose. Abantu 8 bamaze guhitanwa n'iki cyorezo cy'ubushita, kuko ni icyorezo gifite imbaraga nyinshi cyane, ni icyorezo kiri kwandura byihuse kandi kigahita cyica. Dukwiye rero kwirinda, Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe mutwumvira hirya no hino mu bihugu bitandukanye, mureke twirinde iki cyorezo cyitwa ubushita cyangwa se cyitwa monkeypox, kuko ni icyorezo gifite imbaraga zidasanzwe. Ahangaha rero, ahangaha dufite bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu yanduye iyi ndwara cyangwa se bigaragaza ko iyi ndwara yagufashe. Nubona kimwe muri ibi bimenyetso utarindiriye ko ibimenyetso byose ubibona, uzihutire kugera kwa muganga cyangwa se ku ishami ry'ubuvuzi rikwegereye, mu buryo kugira ngo udufashe kwirinda iki cyorezo cyangwa se udufashe kumenya uburyo twakwirinda iki cyorezo. Ni ukuvuga ngo umuntu wafashwe n'iyi ndwara yitwa ubushita, icya mbere atangira gucika intege, umubiri utangira gucika intege, akumva rwose nta mbaraga afite, akumva wagira ngo yahoze akora imirimo ivunanye mu by'ukuri, mbese mu yandi magambo umubiri ukagira imbaraga nke cyane. Icyo gihe uzomenye ko wagize ibimenyetso cyangwa se icyo ngicyo ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza umuntu watangiye kurwara cyangwa se wafashwe n'iyi ndwara y'ubushita. Ikimenyetso cya kabiri ni ugutitira, kumva ufite imbeho nyinshi cyane, umubiri ugatangira gutitira umubiri. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nabyo icyo ngicyo nacyo kiri mu bimenyetso bikwereka ko iyi ndwara yagufashe cyangwa se bikwereka ko iyi ndwara ishobora kuba iri kugufata. Ibyiza ni uko uhita wihutira kwa muganga mu buryo kugira ngo batangire bayitangurire hafi itarakurenza. Icya gatatu ni ukugira umuriro. Kugira umuriro, ukumva umubiri wose ufite umuriro ukabije. Ndatekereza buri wese iyo twumvise kugira umuriro aba yumva icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo kugira umuriro nabyo biri mu kimenyetso kigaragaza ko cyangwa se kikwerekwa ko wabaye affected, warwaye ino ndwara, wafashwe n'iyi ndwara y'ubushita. Kugira umuriro ukabije mu mubiri. Noneho ikindi ni ukuribwa mu mutwe, umutwe ukumva umutwe urimo kukurya,
cyangwa se imwe abantu bakunda kwita akaberetwa. Iyo nayo ni imwe mu icyo nicyo ni kimwe mu bimenyetso bikwereka ko iyi ndwara y'ubushita yakwatatse cyangwa se wabaye attacked n'iyi ndwara. Icyiza rero ni uko wihutira kwa muganga kugira ngo bagukorere isuzuma, kugira ngo barebe ko byibura iyi ndwara ushobora kuba uyirwaye, mu buryo kugira ngo batangire kukwitaho, utangire guhabwa imiti iyi ndwara itarakurembya. Ikindi kimenyetso ni ugutangira kwishima, kwishimagura, ukumva umubiri wose urimo urakurya, ugatangira ukishimagura umubiri wose muri rusange, kuko ntago iyi ndwara ivuga ngo irafata ahangaha n'ahangaha n'ahangaha, bitewe n'uko indwara ifata umubiri wose muri rusange. Ni ukuvuga ngo ukwiye guhita wihutira kwa muganga ucyumva umubiri urimo kukurya, mu yandi magambo utazi impamvu yabyo cyangwa se utazi ikiri kubitera. Ni ukuvuga ngo ukwiye kwihutira kugera kwa muganga cyangwa se kubajyanama ubuzima kugira ngo bagufashe. Dufatanyirize hamwe kwirinda iki cyorezo cy'ubushita mu by'ukuri. Ikindi, utangira kubyimba umubiri, utangira kugira utubyimba duto. Hari utuntu twitwa intakara, sinzi n'abantu batuzi. Utu tuntu dutangira kuza ku mubiri, tuza tujya kumera nk'intakara, ukabona umubiri utangiye kubyimbirwa, zimbirwa utubyimba tugiye dutandukanye, uduheri dutandukanye, tugatangira ari duto cyane, tugenda dukura. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo igihe wabonye utwo tuntu dutangiye kuza ku mubiri wawe, menya ko iyi ndwara yakwatatse cyangwa se menya ko ari ikimenyetso cy'uko iyi ndwara y'ubushita nawe ushobora kuba uyirwaye. Ihutire kujya kwa muganga, ntutinye ngo barakugumana, ntutinye ngo biragenda bite, ahubwo ubikorere Abanyarwanda muri rusange, muri yo kugira ngo dufatanye kwirinda iki cyorezo cy'ubushita. Ikindi kimenyetso, ujya wumva utangiye gufungana amazuru, amazuru afungana, guhumeka bigoranye, guhumeka bigoranye, kumva umwuka ntabwo uri gutambuka neza, icyo gihe nabwo uzamenye ko icyo ari kimenyetso cy'iyi ndwara y'ubushita. Abenshi bakunda gutekereza ko kubera ko ibimenyetso n'ubundi bisanzwe bibaho, ushobora gutekereza ngo kuva nagize umuriro byibura hari indi ndwara narwaye, ugatangira kujya gushaka ibyatsi, dore ko Abanyarwanda akenshi cyangwa se abantu bagiye batandukanye akenshi bumva ko umuti w'indwara zose, umuti wizewe ari ukujya gushaka ibyatsi. No, icyo ngicyo ntabwo ari cyo. Ni ukuvuga ngo ushobora kubona watangiye kubyimba ku mubiri, ukavuga ngo ni inzoka yanshiriye, bavuga ngo inzoka yaciriye umuntu atangira kubyimba umubiri cyangwa se ngo ni amibe. Oya, ihutire kwa muganga uvuge ibimenyetso byose wumva ufite kugira ngo babashe kuba bagufasha, baramutse basanze ufite iyi ndwara bagufasha neza cyane. Reka twese dufatanyirize hamwe kwirinda. Ikindi kimenyetso wumva uri kuribwa mu muhogo, kumira ibiryo cyangwa se kumva umuhogo urimo urakurya, kumva umuhogo ntabwo uri normal mu yandi magambo. Icyo gihe nabwo uzamenye ko nacyo ari kimwe mu bimenyetso. It's okay, ushobora kujya kwa muganga ugasanga ntabwo wari wanduye iyi ndwara, bitewe n'uko ibimenyetso n'ubundi usanga indwara nyinshi zibihuriraho. Ariko icyiza ni uko wihutira kwa muganga kugira ngo babe bamenye uburyo bari bugufashe, basanze ari indi ndwara it's okay, nabwo n'ubundi urivuza, ariko iyi ndwara dufatanyiriza hamwe kuyirwanya mu by'ukuri. Igihe wumvishe kimwe muri ibyo bimenyetso tuvuze, ujye wihutira kugera kwa muganga mu buryo kugira ngo nawe ugire uruhare mu kurwanya iyi ndwara. Aha ngaha rero hari ibyo dukwiye kwirinda, uburyo bw'ubwirinzi mu yandi magambo. Ushobora kubukurikiza, iyi ndwara ikaba mu yandi magambo ufite amahirwe make yo kuba wakwandura ino ndwara. Ubwirinzi bwa mbere ni uko wirinda gukorana mu biganza, nicyo kintu cya mbere. Gukorana mu biganza nicyo kintu cya mbere gituma indwara nk'izi ngizi z'ibyorezo zikwirakwira mu bantu. Ni ukuvuga ngo ingamba twe twarihaye zo gusuhuzanya cyangwa se zo kuramukanya dukoresheje ibipfunsi, izo ngamba byaba byiza dukomeje kuzikoresha cyangwa se tukajya tunabyihorera byibura, ugapeperana cyangwa se niba ushaka gusuhuzanya ukagura ga, sinzi ukuntu babyita mu Kinyarwanda, tumwe bambara mu ntoki. Byaba byiza cyane kuko birafasha cyane mu kwirinda ino ndwara. Ariko gukorana mu biganza byibura tubyirinde cyangwa se tubigabanye, kugira ngo twese duhurize hamwe kugabanya ubukwirakwire cyangwa se
kugabanya ubwiyongere bw'iyi ndwara yitwa ubushita. Ikindi cya kabiri ni ugusomana. Gusomana cyane cyane mu rubyiruko rwose, mwihangane, mutwihanganire, tubanza turwane n'iki cyorezo cy'ubushita. Ibi bintu n'ubundi nabyo biri mu bintu bishobora gutuma iyi ndwara yitwa ubushita ikwirakwira, bitewe n'uko usanga hari uburyo amatembabuzi y'abantu babiri batandukanye ashobora guhura, ugasanga amatembabuzi y'umuntu wanduye yahuye nawe muzima, cyangwa se akajya ku muntu muzima, bityo bigatuma umuntu wari muzima nawe atangira kwandura iki cyorezo, cyangwa se agahita afatwa n'iki cyorezo. Niyo mpamvu nabyo biri mu ngamba z'ibyo dukwiye kwirinda, kandi twihangane rwose, dufashanye nk'abanyarwanda, abe wowe abe njyewe, twese dushyire hamwe kugira ngo iyi ndwara tuyirwanye itarakwirakwira. Ikindi, kwambarana imyambaro, gutizanya imyambaro, ibyo ngibyo nabyo ntabwo byemewe, cyangwa se nabyo mu bintu bizatuma turwanya iki cyorezo cy'ubushita. Kuko ngo kwambarana, hari igihe umuntu yirwaye ashobora kwambara yatangiye kugira utwo tuheri, noneho amatembabuzi yagiye tuvamo akajya mu myenda, umuntu muzima yayambara, ugasanga nawe abaye affected, ugasanga ya matembabuzi agiye ku mubiri we, agatangira kwinjira mu mubiri gake gake, ugasanga icyorezo kigiye gukwirakwira muri ubwo buryo. Ibyo rero biri mu ngamba dukwiye kwirinda, n'ibindi bigiye bitandukanye biri mu ngamba dukwiye gufata kugira ngo twirinde iki cyorezo, abe wowe abe njyewe. Kuko umuntu uwo ari we wese ashobora kucyandura, nta muntu ufite abasirikari bashobora kuba batakwandura iyi ndwara, ahubwo twese dushyize hamwe iyi ndwara tuyirwanye muri ubwo buryo, twirinda ndetse tunatangira amakuru ku gihe, igihe tubonye umwe mu bantu bashobora kuba bafite kimwe mu bimenyetso twavuze. Ni ukuvuga ngo hari icyo abashakashatsi ku by'ubuzima batangaje, bavuze ko nta mahirwe ahari, cyangwa se nta mahirwe menshi ahari yo kuba umuntu utaragaragaza ibimenyetso ashobora kuba yakwanduza mugenzi we, cyangwa se ashobora kuba yakwiyakwiza iki cyorezo. Kuko ngo umuntu utaragaragaza bimwe mu bimenyetso twavuze ntabwo ashobora kwanduza mugenzi we, kuko abagifite amaraso mazima, cyangwa se iyo ndwara ibitaraba nyinshi mu mubiri ngo itangire igaragaza ibimenyetso. Kuko ngo umuntu wagaragaje ibimenyetso niwe muntu wenyine ushobora kuba yakwanduza mugenzi we, cyangwa se ushobora kuba yakwirakwiza iki cyorezo. Iyi ndwara rero itangira kugaragaza ibimenyetso hagati y'icyumweru kimwe n'ibyumweru bibiri umuntu ayanduye. Kuko ngo hagati y'icyumweru n'ibyumweru bibiri umuntu ashobora kuyandura, hagashira icyumweru akiyumva ari muzima, ariko hagati y'icyumweru n'ibyumweru bibiri ibyo bimenyetso twavuze nibwo bitangira kugaragara. Ari nayo mpamvu twavuze ko umuntu ugaragaje ibyo bimenyetso agomba kumenya ko indwara yamaze kugera mu mubiri we, agahita yihutira kujya kwa muganga kugira ngo nawe abe yarengera ubuzima bwe. Ndashishikariza rero buri munyarwanda wese kugira ngo abigiremo uruhare, buri wese abigire ibye, twirinde icyorezo, turinde igihugu cyacu. Iyi ndwara yitwa ubushita rero ni indwara iriho, kandi kuyirinda birashoboka, nidushyira hamwe tuzayirinda. Mu by'ukuri rero ayo niyo makuru ahari kuri iki cyorezo cy'ubushita, cyangwa se kuri iki cyorezo cya monkeypox, ubushita bw'inkende. Ni ukuvuga ngo mu gihugu cy'u Rwanda reka ibi bintu tubigire ibyacu, kugira ngo turinde igihugu cyacu, turinde abaturage bacu, ndetse natwe twirinda muri rusange, buri wese agire uruhare mu kurwanya iki cyorezo.